Hello friends, nagiye kubasuhuza. Nizere ko mumeze neza aho muri hose. Nizere ko ibintu birimo kugenda neza, haba mu mibanire n'abakunzi banyu cyangwa se mu kubaka mu muryango yanyu, bitewe n'ibiganiro byiza tuba twagiye tubagezaho ndetse n'inama zatuba twabahaye. Nizere ko ibintu byose birushaho kubagirira akamaro kandi ni byiza cyane. Ku muntu rero usuye n'ubwa yacu bwa mbere, ari ubwa mbere ageze hano, ndamusaba kugenda akanze subscribe. Ntugende akanze subscribe niba ari ubwa mbere urebye kuri channel yacu, kugira ngo izindi video zose zizaya zikurikiraho tujye dushyiraho zijye zikugeraho nta kintu kigoranye kandi biraba byiza cyane. Kandi wifuza kuba wasangiza iyi video ku zindi nshuti zawe, wakanda share ku yandi ma social medias. Ndetse turashimiye n'inshuti zacu dukunda cyane, abasanzwe badukurikirana turabakunda cyane. Kandi namwe dushimiye cyane cyane n'abakomeza kutwandikira amakomenti y'uburyo baba babonye ibintu byacu n'abazacu twabagiriye uburyo kiba bazibonye. Turabashimiye cyane mwebwe, kandi abakora amashare ni support ndende kandi ikomeye twishimira cyane. Kandi mbashishikariza gukomeza mugenda mureba n'izindi video zacu twashizeho, ziba zirimo inama nyinshi cyane zigiye zitandukanye. Ndabashimiye rero, kandi n'inshuti yawe yindi waba uzi wamusangiza ibi ngibi ukora share. Uyu munsi rero nabateguriye ikiganiro cyiza cyane. Nk'uko mubizi, ubutaha ubushize twavuze ku myanya y'ibanga y'abagore. Uyu munsi rero nkaba nshaka kubaganiriza ku myanya y'ibanga y'abagabo. Uyu munsi ni ikiganiro kirareba mwese, kirareba abagabo, abagore, abasore ndetse n'abakobwa. Ni byiza ko hari ibintu uba ugomba kumenya kuri wowe. Akenshi abantu ntabwo babivuga muri sosiyete. Ni byiza ko aho uhuriye nabyo ugomba kubimenya, ko nta muntu umwe uzabikwigisha, nta nawe uzabihurira nabyo. Kandi ntumve ko niba imyanya y'ibanga y'abagabo, nawe w'umugore urabikureba nk'uko umugabo nawe aba arebwa n'imyanya y'ibanga y'umugore we. Nk'uko mubizi rero, bayita imboro, ariko abenshi sinzi hari igihe usanga badakunze kubivuga cyane, ariko mu magambo arambuye burya ntabwo mwari mubizi, ariko ni imborozamugeni. Imborozamugeni byaturutse kuba kera, usibye ubu ngubu ko bitakibaho, ariko kera iyo umugeni yashakaga umugabo, mu gihe igikorwa baragiye mu gikorwa cy'abubatsi, ngo mu gihe baragiye mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina mu ijoro, umugeni yarariraga cyane, ari byo kuboroga mu Kinyarwanda kindi bakoresha, yaraboroga akaboroga cyane bitewe n'uburibwe yabaga afite bari kuri imibonano mpuzabitsina, kuko yabaga ari ubwa mbere kandi yumva abitinye cyane, atinya n'umugabo we. Rero kandi impamvu babyise imborozamugeni niyo yakoreshaga nyine, yakoreshaga igitsina cyiwe, nicyo cyatumaga uwo mugeni we aboroga. Niyo mpamvu rero bayita imboro, ariyo imborozamugeni. Abo ngubu rero usanga abenshi, ugasanga umuntu bashakanye baramaze kuryamana, ugasanga nyine ntago wabimenya. Ariko mbere, impamvu wabyise gutyo mbere, ni uko yari imborozamugeni, ko umugeni wose yagombaga kurira. Byari itegeko ko agomba kurira, ko ku muntu ukoze imibonano mpuzabitsina bwa mbere arababara cyane. Ngiye kubabwira rero ubwoko bw'imboro, ubwoko bw'imboro kugira ngo mubumenye. Ubwoko bw'imboro ya mbere rero barwita uruhosho. Uruhosho ni imboro iteye nk'urubaho, ni ndende cyane, ndetse uruhosho ni imboro ifitwe n'abagabo bafite amatuza manini. Abagabo bafite amatuza manini barebare kandi bakunze gukora ibintu bya siporo. Uruhosho rero ni imboro ikunzwe n'abagore babyaye. Abagore babyaye barabikunda cyane, kuko burya uruhosho ntago, iyo abakobwa bo ntago barukunda cyane, kuko rurabababaza. Iyo umukobwa akoranye n'umugabo cyangwa se umusore ufite uruhosho, ni ibintu bimubabaza cyane, kuko mu gitsina cye ntago aba hagutse nk'aho umugore. Niho hantu uzasanga umugore ufite umugabo ufite uruhosho, igitsina cye hazaba harangaye. So uruhosho rero ni uko nguko rumeze. Ubwoko bw'imboro bwa kabiri rero ni ndinga. Indinga ni akaboro kagufi. Ubwo bwoko rero bw'indinga, indinga ni ubwoko bw'imboro aba ari ntoya, bari akaboro gatoya, ndetse ntarwo karangiza mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Usanga n'umugore, umugore ufite umugabo ufite indinga amuca inyuma, kuko bitewe n'uko mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ntabwo yamugereje ku ndunduro, ntabwo yamugereje ku byishimo byiwe. Indinga rero niho uzasanga umugabo ukora imibonano mpuzabitsina ariko ahise akomerezaho, nibwo yaba yarangije, ntabwo igipfa kugwa.
uwo ngo rero abafite indinga ubundi bwoko bw'imboro rero nakubwira ni rwogamabondo ubwo rwogamabondo ni imboro ndende cyane ifite amabya nagana ndetse ugasanga ifite ufite santimetero 25 kugira 29 ndetse abagabo bakunze kugira rwogamabondo abaruzinga bari abagabo b'inzingo sindi batu nyine abagabo b'inzingo nibakunze kugira rwogamabondo kandi nanone abagore barayikunda cyane abagore bakunda abagabo bafite rwogamabondo niho uzasanga n'umugore we ntashobora kumuca inyuma kuko uzasanga amugeza ku byishimo mu gihe ari mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ubundi bwoko rero gimboro nakubwira ni akaraga akaraga nakaboro gato cyane gafite santimetero 15 kugera kuri santimetero 19 uzasanga ari yamboro mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina kurya shobora gusohora iminota 10 inshuro 10 minota 30 mbese urabyumva gahora gasohora buri kanya ni akaboro gatoya kandi karananutse nyine cyane usanga abagabo nanone bafite akaraga ntago bakunze kugerera ku bagore babo kubyishimo nawe urumva abagore ntago babakunda ntago bakunda abagabo baba bameze gutyo ubundi bwoko rero bw'imboro ni igihashi ni ubwoko bw'imboro abantu bayifite ntago bakunze kurangiza ni hanze usasanga umuntu ntago mugakora imibonano mpuzabitsina ko ntago akunze kurangiza ndetse abo bantu bafite igihashi niyo barangije barangiza amaraso urumva rero nta nubwo niba navuga ntago babyara sinzi kuko ngiye kubwira ari impamvu zitera umuntu kuba yaba igihashi ntago ariko umuntu aba yaravutse cyangwa se iki ahubwo iyo umuntu akiri muto akiri umwana ashobora kuba yarahuye na malaria imukora mu bwonko malaria yo mu mutwe bigatuma aba igihashi cyangwa sindi mpamvu ugasanga yaguye hasi noneho hormone zikora amavangingo cyangwa se zikora amasohoro yiwe ugasanga zarangiritse bikarangira abaye igihashi uwo muntu rero niyo barangije barangiza amaraso muzababona ibyo bintu bikunze kubaho ubundi bwoko rero bw'imboro ni impare impare ni ubwoko bw'imboro umugabo uyifite uzasanga uriya mugabo ufite ubwoba umugabo ugira amahane ndetse umugabo wiyenza cyane so impare rero ibimenyetso bizaranga umugabo ufite imboro yo mu bwoko bw'impare uzasanga ari umugabo wiyenza umugabo ufite amahane ndetse ugasanga ni umugabo ugira ubwoba cyane umugabo ufite impare aba yaravutse ameze nk'aho akebwe yarakebwe kwa wundi abagabo bisiramuza cyangwa se ugasanga nanone wagira ngo bamusiramuye vuba umurebye ku gitsina cyiwe ni uko nguko impare imeze kandi ugasanga nta mugabo wiyenza cyane ibyo ni ibintu bimuranga umugabo ugira amahane ndetse no mu gihe cyo gusohora ni wa mugabo uzasohora amasohoro ameze nk'amazi azameze nk'amazi kandi abagabo usanga nanone ikindi kintu bakunze kugira ubwoba abagabo bafite ubwoko bw'imboro buri mu mpare rero niyo moko y'imboro abaho nari nabateguriye uyu munsi kandi nizere ko buri wese hari aho yisanze ntabwo wari uzi ubwoko bw'imboro yawe ntabwo wari uzi uburyo kiba bimeze byitwa nawe umugore wari ushobora kwiga se kuki umugabo wanjye umeze kuriya gutya na gutya gutya na gutya ariko umenye ko ni ubwo bwoko bw'imboro bubaho ni ubwo bwoko umugabo wafite ugutekereje simbuzi ariko biba byiza cyane burya ikintu cyose iyo umuntu akimenye nizere ko rero mwankurikiranye neza kandi ibintu byakomeje kugenda neza hari icyo waba utasobanukiwe comment hasi kugira ngo nzakomeze ingaruka ndi gusobanurira kuko burya biba byiza cyane ugomba kuvuga uko wabyumvishe ntugende nta kintu na kimwe uvuze cyangwa se nta kintu na kimwe ukoze kora share cyangwa se uvuge comment kugira ngo ikintu waba utasobanukiwe cyangwa se ikintu cyose waba wifuza gusobanukirwa tuzahe tukigusobanurira murakoze cyane bye bye nawe ubutaha ndabakunda cyane mpamya ndashidikanya ko rero ibi bintu maze kukubwira n'izina mumaze kuguha zagufasha cyane gutuma ukora imibonano mpuzabitsina neza gusa niba hariho ikintu kimwe wumvishe ntasobanuye neza kandi ugifitiye impungenge nta kibazo wakwandika ukongera ukandika muri komenti nakibona kandi nazagusubiza neza nta kibazo bibaho cyane ko hari benshi
kino gikorwa bataragikora hari benshi batarakora imibonano mpuzabitsina ni byinshi mu bamwibaza nta kibazo rero mwambaza muri comment murakoze rero kugukirana ikiganiro cyacu nari mupenzi zere.